Umva ko warebye filimi nyinshi, iyo ni karahabutaka. University Life. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Queen TV Show ni banger after banger. Kimeze gite? Nawe urabyumva nyine. Queen yisanze muri university, ariko nta buryo bufatika afite. Uwo mushinga wamwemereye kumwishyurira, birangiye umwemereye kumwishyura ishuri gusa. Ese ubuzima bw'uyu mujyi araza kuwubamo gute? Oh, kare muri twa twana dushyashya. Babivuze ukuri koko, icyaro ni cyiza kandi gitanga amahoro. Umujyi Queen kumucanze, nta yandi mahitamo afite usibye gushaka icumbi. Man, hari ikintu nigeze ngusaba? Abo yita inshuti ze ni nabo banzi be, nta mpuhwe na nkeya bamufitiye. Ese ibintu byaba bigiye kuba bibi kurushaho? Urukundo rujya aho rushaka. Queen yisanze ari gukunda Moyize, kandi Moyize ni ikirara. Ese tunazihanganira kubona Queen akundana na Moyize kandi abizi ko ari ikirara? Ubuzima bw'ishuri twese turabuzi, tububamo bitandukanye ku bw'ubuzima, imibereho, ubukene cyangwa se aho duturuka. Ndumva ushaka gukora koperative, ariko Ujya imbere. Ni nubwo abana n'umukobwa ntacyo bakora pe, ahubwo ni ubuzima bwa university. Ese koko ni ubuzima bwa university? Kurikirana filimi University Life kuri Queen TV Show. Kora subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. None umwana wanjye ako kanya sinzi ahantu ari. Namaze kuba umubyeyi gito, ibintu nahoze nifuza ntabwo nahoze mbyifuza. Wicika intege isi. Ahubwo dutekereze cyane, tuvuge ngo Kamarade ni muntu ki? Kamarade ashobora kuba afite ikindi kintu atwihishemo inyuma. Ese Fabi, ko Ibibazo kuza kwihindura umukozi, ibyo bivaho. Reba uburyo aza kudutera ubwoba, ngaho yaragukonyoye, burira inzu, bagira ibiki n'ibiki. Kamarade ubona ari umuntu usanzwe? Ahubwo se Fabi, ko ari wajya kuganira na mama kera? Ntabwo wenda yaba yarakubwiye ko hari ibintu bagenderagamo, wenda ku buryo turimo turabizira? Ari ngewe cyane cyane urimo uragenda ubizira. Ikibazo kimwe kiravuka, umva kijya kurangira ibindi bitatu byashibutse, nabitema hakaza bitandatu. Nta Buri munsi, buri munsi, buri munsi. Kanamba, Bigira reka gute? nkubwire, ntihakajye ibibazo bivuka ngo utangire kugereka ibindi. Nta bindi bagenderagamo. Tuyobeye ko turi abanyabyaha, ariko uyobeye ibyo dukora. Reka rimwe na rimwe tujye tunareba, reka twakoze byinshi bibi. Ariko se hari ubwo, reka ngo ibyo byose twabikora ari uko bigenze gute? Ari uko badushotoye, Fabi? None ko twicarira hano, najya kubona nkabona ibyo byose biraje, noneho nicare gutya gusa. None se Ntabwo nyine umutima nyine wanjye ikibazo iyo cyarapfe. kije ugomba kuza ukarwana nacyo. Reba nk'uriya mugore twafungiye muri kiriya cyumba, tugomba kumuhana, noneho akatubwira buri kimwe cyose, uburyo Kamarade ni muntu ki, ni igiki, noneho tumenye n'ibyo turi kurwana nabyo, kuko twebwe turi kurwana tutazi umwanzi wacu ngo ninde. Umwanzi wacu ni Kamarade, umwanzi wacu ni Emili, umwanzi wacu noneho ndimo ndareba uyu mwana wanjye Anita. Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje muherereye hose, umuhungu wanyu ndagarutse, nje kubabwira ibyabashije kuba byakurikiramo byose. Kuri benshi mwasigaye amatsiko rero, ni kuri benshi mwasigaye amatsiko bigiye kuba byagenda. Mutere agatebe ubundi tuganire, mbashe kuba nababwira ibyabashije kuba byakurikiramo byose, mbashe kuba nababwira n'agashya ahangaha bita Emili ndetse na Kamarade bashe kuba bakora ahangaha kwa Rugero, dore ko ari agashya kabashe kuba katunguranya ntabwo ndetse gateye ubwoba bita Rugero ndetse na Fabiola, dore ko navuga ko Fabiola we agiye kuba yahunga. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga mubashe kubona ko Isimbi nawe ibintu turi mwaje kubona ko Isimbi ibintu bitoroshye, ko mwaje kubona ko Isimbi agahinda kamurenze, amarira yamurenze. Nyamuneka rero ujye muri comment mumugire inama y'ikintu yakora, kuko muri kubona ko Isimbi byamucanze, muri kubona ko Isimbi yabuze icyo gukora, ndetse muri kubona ko Isimbi yabuze amahitamo. Akeye ko kino kigabo ngo shitani cyamubwiye ati: "Kugira ngo ubashe kuba wabona umwana ni uko ugomba kuba waryamana nanjye." Niyo mpamvu ahangaha muri kubona ko Isimbi avuze ati: "Ibyo wansabye nabyemeye." Se noneho Isimbi agiye kuba yakwemera kuryamana n'uyu mugabo ni shitani? Abenshi bo mutifuza ko Isimbi yaryamana n'uyu mugabo, ndagira ngo ujye muri comment nimba koko utifuza yuko Isimbi yaryamana n'uyu mugabo. Nimba koko utabyifuza koko by'ukuri, atari ukutubeshya, jya muri comment ubashe kuba wagira ijambo rimwe ubwire Isimbi cyangwa umugire inama y'ikintu yakora, kuko muri kubona ko Isimbi byamucanze kandi muri kubona ko Isimbi byamurenze. Se noneho bigiye kuba byagenda bite, ko tubonye ko nyina ntambara se na Fabiola bamaze kuba bavuga ati Anita nawe bamaze kuba umwanzi wacu? Kugira ngo ubonye ko bita Fabiola ubwoba bwamwishe, kuko arabizi neza yuko bita ari nawe nta bintu by'imikino kandi arataboroheye, ndetse arabafitiye yuko agomba kuba yabica uko byagenda kose. Yababwiye ati: "Nimutampa amafaranga ye cyangwa ngo mbone umukobwa wanyu, mwese nzabivugana." Rero niyo mpamvu nyina ntambara. Intambara umwishe avuze ati na Anita nawe yamaze kuba umwe mu banzi bacu, ndetse nawe n'umwanzi wacu ukomeye cyane. Ndetse noneho bigiye kuba byagenze bite? Twamaze kubona kango bita mama Iribagiza ndetse na Anita bamaze kumva yuko umugore uri mahanga ari umugore wa Kamarade. Ndetse noneho uko tumaze kubona kanga Kamarade nawe amaze kuba yamenya ukuri, ndetse Kamarade amaze kuba yamenya yuko umugore we yashimutiye kwa Rugemwa. Bigiye kuba byagenze bite noneho kanga ibintu bigiye kuba byagenze noneho kanga ibintu bigiye kuba byagira uburyoshye cyane kuri benshi mufite amatsiko? Rero ndagira babwire ko ahangaha ino filime yacu igiye kuba yaryoha, ndetse benshi mugiye kuba mwatungurwa cyane n'ibintu mugiye gutangira kubonamo, dore ko igiye kuba yagira iryoshye cyane. So noneho bigiye kugenda gutemera, ndetse na Kamarade bagiye kuba bakora icyanga kwa Rugemwa, kuko mubonye ko aka Kamarade agize umujinya, ndetse na Emile barakaye cyane, bakavuga ati Rugemwa ibintu yakoze ni ikosa rikomeye cyane, ndetse ibintu byose yagiye akora ni ryo kosa akoze rikomeye cyane, ku buryo agomba kuba yahabwa isomo, ku buryo Rugemwa agiye no kuba yakwicwa. Se noneho bigiye kugenda gute? Kari benshi musigaye mwese, kari benshi musigaye mwese ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kubyo, ndetse mugiye kubona ko Kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bagura gake, ndetse bagiye kuba batungura Rugemwa. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yahungire ko Rugemwa kumubaye? Noneho ibyo Rugemwa yibyize ko bigiye kuba byamurangirana, ko hangana avuga ko ibyo Rugemwa akomeje kugenda yigira, ndetse imipango yose akomeje kugenda apanga, ibyo bigiye kuba byamurangira, ndetse bagiye kuba bamushyira hasi, ndetse bagiye kuba mu isomo rikomeye cyane, noneho ari bwaze kuba yacikira. Nawe amatsiko ni menshi, nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto yanditseho subscribe aho hasi, nanditse kujya muri comment, ukabasha kuba watubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse tugombe kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mwakomeje kubona ko ahangaha bita Iribagiza yabuze amahitamo, ndetse Iribagiza yabuze icyakora. Ese noneho Iribagiza agiye kuba yakora iki, ko tubonye ko Iribagiza ari gutinya kuba yajya kubwira Cyusa yuko afite musaza we, ndetse afite gasaza ke gatoya gashaka kuba kaza ahangaha? Ndetse mwaje kubona ko ahangaha bita Silva amubwiye ati gerageza ubibwire Cyusa, kuko Cyusa nubwo yahindutse, nubwo Cyusa asigaye atameze neza, nubwo Cyusa asigaye aguca inyuma, nubwo atakigukunda, ariko arabasha kuba yakumva, kuko Cyusa ndabizi ko agira umutima w'ubumuntu. Ese noneho Cyusa ari bwaze kuba yakwemera yuko Iribagiza azabasha kuba yazana agasaza ke gatoya ahangaha? Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kangahe benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mukomeje kugenda mubabazwa n'uburyo Cyusa yendezemo, ndetse mukomeje kugenda mubabazwa n'uburyo Cyusa agenda abwira amagambo mabi Iribagiza, ndetse n'uburyo Cyusa akomeza kugenda aca inyuma Iribagiza. Ese noneho Cyusa azakora iki kugira ngo abashe kuba yakongera guhinduka? Ni iki cyakorwa kugira ngo Cyusa abashe kuba yakongera guhinduka, kuko mwabonye ko Cyusa asigaye yarabaye umugome, ndetse Cyusa atagikunda Iribagiza, ndetse Cyusa agenda abwira Iribagiza ati ngo wowe unantera umwaka? Ese noneho bigiye kugenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi benshi ndabizi ko buri bwaze kuba mwabikunda, ndetse aribyo benshi mutegereje, ndetse aribyo benshi mumaze igihe kirekire mushaka kugira ngo mubone. Gusa mugiye kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, ndetse mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byahindura isura, ndetse mugiye kubona ko Kamarade ndetse na Emile nabo bagiye kuba baza ahangaha kwa Rugemwa, ubundi bagateza akavuyo gakomeye cyane, ku buryo na Rugemwa nawe biri bwaze kuba byamukanga, ndetse biri bwaze kuba byamutera ubwoba. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yabikorera iki? Rugemwa ari bwaze kuba yongera kureba ko Rugemwa yakoze ikosa, ndetse Rugemwa ameze nkaho akanguye intare yari imaze igihe kirekire itakimugendaho, ndetse intare yari imaze igihe kirekire imeze nkaho yiturije, Rugemwa ameze nkaho ayikoze ku mabya. Noneho yarazi bwaze kuba byamugendera gute? Biri bwaze kuba byagenda bite? Ndabizi ko aribyo benshi mwifuza, ndetse aribyo benshi mutegereje mufite amatsiko, muvuga ati dushobora kugira ngo tuzabone Kamarade ndetse na Emile bongera kugera ahangaha kora ibintu, ndetse nibyo bintu twifuza cyane. Gusa mugiye kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse ahangaha ibintu bigiye kuba byakongera kuryoha nka mbere, nk'uko benshi mukomeza kugira bavuga ati ino filime ntabwo iri kuturyohera, ahantu igeze ntabwo haryoshye. Gusa mugiye kubona ko igiye kongera kuryoha, ndetse igiye kongera kugira hiryoshye cyane. Nyamuneka rero nta kindi kintu usabwa usibye kugira gutya ukanyarukira muri comment, ukatubwira uko ubyumva, ndetse ukabasha kuba wasigamo igitekerezo. Niba nta gitekerezo ufite, ushobora kuba wajyamo ugashyiramo amemoji y'umutima, kugira ngo twike kuko dukurikiye kandi ukomeje kuba uri kumwe natwe, kandi wifuza yuko Rugemwa nawe ibyo byarangira, kandi wifuza yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza. Ese uwo mbere yuko dukomeza, ndagira manze nkubaza akabazo gatoya cyane: uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe jya muri comment tubwira ati wenda ndi kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka 5 cyangwa 10. Nawe rero ujya muri comment, umwanya nawe wabasha kuba watubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda dusobanukirwa neza muri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ahangaha muri kubona ko ibintu byoroshye, kandi muri kubona ko n'uwo bita Isimbi nawe ibintu bitameze neza, ndetse Isimba agahinda kamwishe, ndetse Isimba agahinda kamurenze, ku buryo muri kubona ko Isimba ari kurira bidaceceka. Ese noneho bigiye kugenda gute, ko maje kubona ko kino kigabo ngo shitani kibwiye Isimba ati ngiye kuba najya mu kazi, ibyo umwana we tuzaba tubiganiraho ngarutse? Hano mwese mubona ko Isimbi n'agahinda kenshi, ndetse imvugo yuzuye ikiniga, yahise abwira shitani ati ndemera kuba nakora ibyo wansabye, nemeye kuba nabikora. Ese noneho Isimbi bigiye kuba byagenda gute, ko yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo ni shitani? Noneho biraza kuba byagenda bite? Nyamuneka nagira ngo nawe ujye muri comment, niba koko utifuza yuko Isimba aryamana n'uyu mugabo, niba koko nawe utabyifuza ndetse utanabishaka, jya muri comment ubashe kuba watubwira ati. ati: "Isimbi, reka ibyo bintu ugiye gukora, bireke, wibikora." Ubasha no kuba wamugira inama y'ikintu yakora kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, ndetse Isimbi ibintu agiye gukora abashe kuba yabireka, kuko Isimbi ibintu ashobora gukora bishobora kuba byateza ingaruka ikomeye cyane kuri we, ndetse bishobora kuba byanamwangiza ku buryo ashobora kuba yanagwara ibigora cyangwa bakaba banamutera inda. Urumva ko noneho byaba ari ibintu biteye inkeke, ndetse benshi mwababazwa n'ibintu Isimbi yaba akoze. Kandi n'uno mugabo ngo ni shitani, ashobora kuba adafite n'umwana wa Isimbi, ari kumubeshya, ari kumugira ngo amubeshye kugira ngo abashe kuba yaryamana n'uwo, narangiza ahita amubwira ati: "Nta mwana wawe mfite." Cyane ko mwamaze kumva ko shitani yavuze ati: "Njye ncuruza abana b'impinja, ubu ngubu nsigaye nkora human trafficking." Urumva ko rero aramutse aryamanye na Isimbi, n'ubundi ushobora gusanga nta n'umwana afite, cyangwa umwana we yaragize gutya akamugurisha. Urumva ko noneho byari ibintu bitari byiza. Ese Isimbi akwiye kuba yakora iki? Ese Isimbi akwiye kuba yajya kuri polisi, cyangwa Isimbi akwiye kuba yakwemera kuryamana n'uyu mugabo nawe? Jya muri comment tuvuga ati: "Isimbi ukwiye kuba yarya kuri polisi, cyangwa Isimbi ukwiye kuba wakwemera kuryamana n'uyu mugabo," kugira ngo twereke ko nawe ukomeje kugenda udukurikirana kandi wifuza yuko Isimbi yabona umwana we, kuko murabizi ko Isimbi yakoze buri kimwe cyose, ndetse Isimbi yavuye iwabo, ndetse mwabonye ibintu byose Isimbi yagiye akora, mwabonye uburyo Isimbi ibintu byose yaciyemo akitwita, kuva yatwita uriya mwana. Mwabonye ko Isimbi yahise ahura n'ibibazo bikomeye cyane, ku buryo akimutwita yahise ava iwabo. Ngira ngo ku bantu mwagiye muyikurikirana mwagiye mubibona, ndetse abenshi muri gutegwa agahinda n'uburyo Isimbi ameze, ndetse n'uburyo Isimbi yabuze umwana we akaba yahangayitse. Ndabizi ko ari benshi byagiye bitera agahinda. Nyamuneka rero nawe ndagira ngo ujye muri comment ubashe kuba wagira inama umugira y'ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yakwirinda, ndetse abashe no kuba yabona umwana we nta kibazo kibayemo. Cyane ko muri kubona ko Isimbi avuze ati: "Abantu tubyarira iwacu turabazwa cyane, ndetse duhura n'ibibazo bikomeye cyane, ku buryo abantu bose baba bumva badukoresha icyo bashaka." Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga ibintu bigiye kuryoha, noneho ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane mu duce tugiye kuza, none mugiye kuba mwatungwa cyane cyane ko mugiye kubona agashya ngo bita Isimbi agiye kuba yakora, ku buryo Isimbi agiye kuba yatungura kino kigango cyane, kiraza no kuba cyagira ubwoba, kubera ko ibintu Isimbi agiye kuba yagikorera ndabizi ko ari byo benshi muraza kubyishimira, kandi benshi muri bwaza kuba mwatunguwe cyane n'ibintu Isimbi agiye kuba yakorera kino kigabo. Ese noneho biraza kuba byengera bite? Mbere yuko dukomeza, nagira ngo manze nkwereka agafilime kari guca ibintu, ndetse ni agafilime keza cyane, ni agafilime abenshi bakomeje kugenda bakunda, ndetse benshi bakomeje kugenda bambwira ati: "Ino filime nziza cyane." Ndagira ngo nawe manze nkwereke ino filime, nanjye ubashe kuba watubwira uko ubyumva. Ubashije kureba ino filime, ubundi dukomeze kugera tugana, ndetse mbashe no kuba nababwira agashya kabashije kuba kabonetse, nkubwire n'agashya Isimbi yabashije kuba yakora. Ndagira ngo umanze urebe ino filime. Ni filime nziza cyane, ndetse ni filime igiye gutangira gusohoka mu minsi mike cyane. Ndagira ngo nawe umanze urebe ino trailer.